Uyu munsi wa Saint Valentin ufatwa nk'uw'abakundana, ubundi ubwirwa n'ibara ry'umutuku n'umukara rigaragara cyane ku bantu bacuruza indabo n'imitako, ndetse n'abantu baba bambaye imyenda iri muri iryo bara. Usanga kandi abantu bari kwitabira kugura impano bagomba kuza guha abakunzi babo kugira ngo bashimangire koko ko babakunda. Uyu mugabo twahuye avuye kugura impano y'umutima yaragiye gushyira umugore we ngo ishimangira ko amukunda kuko yanamubyariye umwana. Ni ukubera umunsi ari umunsi mukuru wa Saint Valentin, habanje kugura akantu ngo nkashyire sheri wanjye. Njye mukunda uko bukeye uko bwije, mbyariye gatanu, ubwo urumva ko bukeye uko bwije urukundo rurarusha. Njyewe Tuyisenge Innocent kuri sheri wanjye nkunda cyane yitwa Uwamariya Chantal, ndamukura kandi nzamuhoza ku mutima. Aho ugira akajambo keza k'urukundo umubwira kuri iri televiziyo. I love you. Ku ruhande rw'abakundana nubwo biba ari ibyishimo, hari abandi ho uyu munsi ugera bagasuherwa. Urugero n'urw'umusaza w'imyaka 60 wanze kurongo rukundi bitewe n'uko ngo kuri uyu munsi ariho yafashe uwari umukunzi we ari kumuca inyuma, ngo kuva ubwo yahise afata umwanzuro ko atazongera kurongora. Hari itariki rwose namutelefoniye nurihe, arambwira ngo ari igikondo. Ngiye igikondo ndamubura, ngarutse nsanga ari kumwe n'undi ahantu kwa Mayanka, nuko bigenda gutyo. Ndazinduka nta mugore nzashaka, turangana burundu na sinzongera gushaka umugore. Usibye umusaza utiziza uyu munsi, hari n'abandi batiziza uyu munsi bitewe n'imyemerere yabo k'abayisilamu, aho bavuga ko uyu munsi ntawe wanditse mu bitabo bakurikiza, ndetse no mu myemerere yabo uyu munsi ukaba utemewe.